Nakundanye n'umuntu kugeza n'izi saha. Abantu bose tuba dukundanye. Oya. Komeza, komeza. Na n'ubu ngubu nibo tuba turi kumwe kugeza n'izi saha, ndacyari kumwe nabo. Ndashima Imana yuko bamfashije. Dore uburyo bamfashije mu buryo bwanjye: baje kundeba, baransabira bati noneho nta kibazo. Nta kibazo. Dosiye yacu tuzahora dushima Imana. Imana yacu niyo ibitangaza. Dosiye yacu tuzahora dushima Imana. Imana niyo nkuru muri byose. Dosiye yacu tuzahora dushima Imana. Imana yacu niyo ya mbere. Amena, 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 amena. Icyampa nanjye nkazamuhobera, nkamubaza ibyo yabonye ikari ku musaraba, nkamubaza ibyo yabonye ikari ku musaraba. Uzaturengera mu minsi izaza n'ejo, uzaturengera nitugira n'ababyeyi we, uzaturengera nidushaka imihanda, tuzanakwambaza yewe mubyeyi, uzaturengera. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye we ayihindura neza, ahindura neza, ahindura neza. Dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye we ayihindura neza. No mu bukene yari yanditse nabi, Yesu ayibonye we ayihindura neza. Ayihindura neza, ayihindura neza. No kuririmba yari yanditse nabi, Yesu ayibonye we ayihindura neza. Oh, ayihindura neza. Urantangaza Yesu, urantangaza. Ukura umuntu muri kubera ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika. Yesu we, urantangaza Yesu, uranta. Amena, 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 amena. Icyampa nanjye nkazamuhobera, nkamubaza ibyo yabonye ikari ku musaraba, nkamubaza ibyo yabonye ikari ku musaraba. Nakundanye n'umuntu kugeza n'izi saha. Abantu bose tuba dukundanye. Oya. Komeza, komeza. Na n'ubu ngubu nibo tuba turi kumwe kugeza n'izi saha, ndacyari kumwe nabo. Ndashima Imana yuko bamfashije. Dore uburyo bamfashije mu buryo bwanjye: baje kundeba, baransabira bati noneho nta kibazo. Nta kibazo. Ubwo nibyo. Komeza iki. Ndongera umva amakuru yanjye, nta kibazo, ubu ndi umuntu muzima mu byo bamfashije. Guma, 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 guma. Ohereza mugenzi. Umva, oherezaho iki Kohereza mwana wanjye. Twagiye zana imbutabuta. Urakoze kugira ngo ijambo ry'Imana rishimwe kandi rihabwe icyubahiro. Ni ukuvuga ngo umusaza Paul Kagame yatugiriye neza cyane, adukura mu cyadukura mu butindi, adukura mu mavunja. Ubu kuri bose twarasobanutse. Ndashima Imana cyane kugira ngo uwo musaza nawe azagere mu bwami bw'ijuru afite andi mahoro natwe tumusabira. Ni umubyeyi mwiza, yaduhaye gira inka ntikatazwa, aduha amahoro, yaduhaye ibiraro, aduha n'umuhanda n'amazi turayafite. Mu murenge wa Base rero turi abantu basobanutse. Ngaho tura akarimbo uwo muntu none wabahaye ibyo byose tubwiye. Ngo uzaturengera mu minsi izaza n'ejo, uzaturengera nitugira n'ababyeyi we, uzaturengera nidushaka imihanda, tuzanakwambaza yewe mubyeyi, uzaturengera. Dosiye yacu tuzahora dushima Imana. Imana yacu niyo ibitangaza. Dosiye. Siye yacu tuzahora dushima Imana. Imana niyo nkuru muri byose. Dosiye yacu tuzahora dushima Imana. Imana yacu niyo ya mbere. Abantu mwese mumenye ko ariyo ya mbere. Niyo ya mbere niyo ikora ibikomeye, ikadukura mu bibi, ikatugeza mu byiza. Mwe bantu mwese muhore mushima Imana. Imana niyo ya mbere, niyo mbere ya byose. Imana niyo ikora byose. Dushima Imana kuko ariyo ya mbere. Abantu mwese muhore mushima Imana, muhore mushima Imana kuko ariyo ya mbere, niyo ya mbere, niyo idukorera ibikomeye. Taraje.